Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje kandi ndabifuriza imigisha y'Uwiteka aho muri hose. Ndizera yuko Uwiteka abarinze kandi reka mbabwire ngo amahoro y'Uwiteka abane namwe ndetse n'abanyu aho muri hose. Nishimiye rero gusangira namwe ijambo ry'Imana kuri uyu munsi, ijambo ryiza ridukangurira kongera kwisubiramo. Uyu munsi turasoma ijambo riri mu Befeso igice cya 5. Ni ijambo nasomye mu kanya gashize, nditekerezaho ndavuga nti reka ndiganire n'abantu b'Imana n'ubwoko bwayo kugira ngo dukomeze dutyazanye muri iki gihe kitoroshye. Abefeso igice cya 5 umurongo wa 14 haravuga ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Yesu nashimwe cyane. Iri jambo naritekerejeho kandi niryibazaho. Bibiliya yandikiwe twebwe kandi Bibiliya irimo ibyahumetswe n'Imana. Ntago Bibiliya ari umuntu wagize gutya ngo abyuke atekereze yandike, ahubwo ijambo ryose riri muri Bibiliya burya rifite umumaro kandi rifite icyo riba ritubwira bijyanye n'igihe turimo, kuko yandikiwe abari kuyisoma. Ntago yandikiwe ab'igihe yandikiwe icyandikwa, ahubwo ni yab'ibihe byose. Rero iri jambo naryibarijeho ngo usinziriye we kanguka uzuke. Ntago ari ugukanguka gusa, ahubwo uzuke. Bivuge ngo uyu usinziriye aranaboneka nk'upfuye, kubera ko iyo bavuga ngo uzuke ni ukuvuga ngo ntago uri mu buzima. Aha rero nkavuga ngo gusinzira kuri mu buryo bwinshi. Gusinzira ntago ari ukujya ku gitanda gusa ngo usinzire ugone ugire ute. Usinzira kandi asinzira nijoro. Akenshi muri Imana yaremye ijoro kugira ngo abantu baruhuke, basinzire, umubiri wongere wisubiranye. Nubwo icyaha cyazanye gukora cyane kugira ngo abantu babeho cyangwa se baronke byinshi, ariko ubundi umuntu nijoro yararemewe gusinzira. Amasaha y'ijoro yarayo gusinzira. Rero ngo usinziriye kanguka uzuke. Iyo dusinziriye burya nijoro akenshi ntago ufite kontrole y'igihe uri bukangukire. Uwiteka agira gutya gusa ukabona urakangutse. Ubundi nta muntu wiporogaramu ngo ashobora kwikangura. Yewe niyo washyira amararume burya hari abasinzira bakagenda bagiye kandi ararume zari zihari kandi n'abantu bavugaga. Bivuga ngo rero usinziriye nta kontrole aba afite ku buzima bwe. Hano rero bati usinziriye kanguka. Gusinzira rero biri ukwinshi muri iki gihe. Hari abasinzira kubera yuko bafite iminezero yabarenze wenda. Hari abasinzira kubera yuko bumva nta kintu babuze. Hari abasinzira kubera yuko yumva ibintu byose bikiri sawa. Mbese gusinzira bivuga ngo hari ibindi bintu waretse uragenda ugezwayo, uragenda. Hari ibindi utibuka, hari ibindi utari guha agaciro, uragenda wigira mu bindi. Mu rwego rw'ijambo ry'Imana rero hari ugusinzira. Wasinziriye wibagiwe yuko hari izindi nshingano ufite, wibagiwe yuko hari ubundi buzima ufite. Wagiye muri bumwe uragenda wiberayo urahuka. Bakongera ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge. Ese kuki yahise yakurikiraho kutuwoninga cyangwa se kuduha gasopo ngo tutagenda nk'abatagira ubwenge? Kuko umuntu utagira ubwenge burya ntagira icyerekezo. Umuntu utagira ubwenge agenda nyine aho abonye hose, igihe cyose, ibihe byose, akagendana n'abashatse, akakora ibyo ashatse. Uwo ni umuntu utagira ubwenge. Ntabanza ngo atekereze ngo ese iki ngiye gukora ni kibi, ese ahantu ngiye ni habi, ese nta kibazo hateye, ese abantu ni kumwe nabo barakwiriye koko, ese ibi ndi gukora bifite iyihe ntego.
umuntu utagira ubwenge ni uko amera, ntabwo atekereza ibyo ngibyo. Ngo kandi ducunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Ijambo rirangira rikatwibutsa ngo ibyo byose tugerekeho no kwibuka yuko turi mu minsi mibi. Sinshidikanya yuko iminsi mibi yo tuyirimo, kubera yuko ibyanditswe byose ibyo bitubwira ibyinshi turabibona. Turi mu minsi mibi y'intambara nyinshi, turi mu minsi mibi y'ubukene bwinshi, turi mu minsi mibi y'ibyorezo byinshi, turi mu minsi mibi yo kwikunda kwinshi, turi mu minsi mibi ifite ubugome bwinshi, ifite uburyarya bwinshi, turi mu minsi mibi aho umuntu yiyerekana ko ari umuntu mwiza kandi imbere ari umuntu mubi, hari ikindi kintu agamije. Turi mu minsi mibi aho n'umwana aryana n'umubyeyi, w'umubyeyi akaryana n'abana, aho kuba ufitanye isano n'umuntu wenda yo mu mubiri cyangwa se yo mu mwuka bitari ikintu cyatuma umuntu ataguhemukira. Mbese turi mu minsi mibi. Sinzi niba we wumvira ijambo uri kubyumva. Birasaba rero kugira ngo buri wese arebe ibitotsi yaba arimo. Niba uri mu bitotsi byitwa ibinezeza, ukumva yuko umerewe neza, ukumva yuko ugomba kugira umunezero urenze, ukumva yuko ugomba kwinezeza, ese urumva situwasiyo ari nziza, kebuka umenye yuko bishobora guhinduka. Ushobora kuba uri umusore wumva rwose ubuzima bumeze neza, ufite akazi, ufite amafaranga, ufite aho uba, ufite inshuti, ufite murasohoka, muranywa, murarya, mukagira gute. Gera aho wibuke yuko iminsi turimo bishobora kuguhindukana. Ni byinshi. Ushobora kuba uri umunyacyubahiro, ufite umwanya ukomeye, ufite bizinesi nziza, urubashywe, urimo uragenda ukumva rwose ibintu nta kintu gishobora guhinduka ngo ikintu kikubane kibi. Kanguka umenye yuko iminsi turimo ari mibi, kandi ugende nk'umuntu ufite ubwenge. Yesu nashimwe. Ikindi kandi, ntabwo abantu basinzirira mu byiza gusa, ahubwo ibi bitotsi bishobora no kuba muri situwasiyo itari nziza. Ushobora kuba umaranye iminsi itari mikeya uburwayi, ukaba ubona yuko rwose ugomba kwibera aho ngaho, rwose ko nta n'ikizagukiza, rwose yuko ubuzima bwawe ari ubwo ngubwo. Kanguka umenye yuko umuremyi wawe ahari. Kanguka umenye yuko Yesu akiza, ashobora kuguhindurira amateka aka kanya, ukabyuka, ukongera ukaba muzima, ukongera ukajya mu mirimo hamwe n'abandi, nawe ukaba umuntu nk'abandi. Kanguka ibyo ngibyo wibuke ko atari karande, atari iby'ubuzima bwawe bwose. Yesu nashimwe. Hariho n'ibitotsi by'ubukene, aho ushobora kujya mu bukene ukamara umwaka nta kazi, ukamara 2, ukamara 3, ukamara 4, ukumva yuko ari ibyawe ukabyituriramo. Kanguka nawe wisinzirira muri ibyo. Birashoboka yuko Uwiteka yakuremera ibindi bihe bishya, akakuremera indi mikorere mishya, ukava muri iyo situwasiyo, ukongera ugasubira mu buzima nk'abwo bandi ubona, ukabona ntaho muhuriye, utakwigeza no kuri bo. Ushobora kuba kandi nanone ufite n'ako kazi, ufite n'ubuzima bwiza, ariko karaguhugije, akazi kakaba karaguhugije iminsi yawe yose, amasaha yawe yose, ukumva ari akazi. Ukumva kandi uramutse uvanyeho n'isaha imwe cyangwa 2, yewe ibintu byakwanga, wakabura cyangwa se ubuzima bugahagarara, nawe urasinziriye kubera yuko uhugiye muri ibyo. Akazi karagutwaye, shuguri ziragutwaye, wibagiwe yuko iminsi ari mibi kandi urugendo turimo rufite iherezo. Kanguka rero nawe. Bene data rero ndagira ngo buri muntu wese yitekereze, arebe niba hari ahantu ari mu bitotsi, abashe kwikubita agashyi, yongere agarure ubwenge, yibuke yuko Satani we adasinziriye. Satani ntabwo asinziriye. Satani amanywa nijoro arakora.
Yesu nashimwe. Satani amanywa nijoro arakora, arashaka abo yisasira, arabizi neza yuko igihe kiba kimucikana, arabizi neza yuko yajugunywe mu isi avuye mu ijuru aho yari afite ibyubahiro byinshi, akaba yarajugunywe mu isi. Satani rero arashaka abayongobeza, utaba mwe muri abo ngabo. Nyabuneka ndakwinginze kugira ngo ukanguke kandi ugire ubwenge, kuko iyi minsi ihinyuje benshi. Yesu nashimwe. Ihinyuze benshi mu banyepolitiki, ihinyuze benshi mu bavugabutumwa, ihinyuze benshi mu bahanuzi, ihinyuze benshi mu bacuruzi bakomeye, ihinyuze benshi mu birangirire bikomeye. Turimo turabibona umuntu bigahinduka akanya gatoya. Rero wowe urimo kumva ubutumwa, ntago ari wowe noneho urutaba bose. Hinduka, uhindukire, utaguma mu bitotsi Satani akakwisasira. Icyo ndi kuvuga nta kindi, emera kandi wumve yuko Yesu yaje kugupfira kugira ngo uzaronke ubugingo buhoraho. Hindukira, umenye icyo ashaka, umenye icyo agushakaho, uhindukire uve mu kibi, ukora ibyiza, ureke gutwarwa n'irari ry'iby'isi, ureke gutwarwa n'ibinezeza by'isi gusa, ngo wibagirwe yuko ugomba kweza ubugingo bwawe kugira ngo umunsi utagutungura Satani akakwisasira. Yesu rero abahe umugisha, Yesu abagirire neza, Yesu abane namwe ibihe byose. Ndagusengera kandi nkubwira ngo tekereza aho uri mu bitotsi, maze ubashe guhinduka, wongere urebe imbere, wongere ukomeze urugendo kugira ngo wa munsi utazamwara. Mana, ndagushimye kubwira ijambo, gushimye ku bwa mwene data uryumvishe. Ndakwinginze kugira ngo ugende umukangure aho asinziriye, aho ariho hose, yongere yibuke, yongere abe umwana w'Imana uzirikana, yongere akore ibintu by'abafite ubwenge, ave mu bitagira umumaro, amenye icyo agomba gukora, amenye iminsi muri imbere, amenye yuko kandi gutungurwa gushoboka, maze akanguke ave mu gitotsi, yumve ko isaha ari isaha Yesu ashobora kugaruka kuza gutora itorero rye, kandi yuko nubwo Yesu yatinda, urupfu rwo ntago rwatinda. Urakoze Mana kubwira ijambo, urakoze ku bwabo ugiye kongeramo imbaraga, urakoze ku bwabo ugiye kongera guhagurutsa, urakoze ko ugiye kongera imbaraga mu bantu bawe, hanyuma Satani tukamumwaza kandi tugakomeza tukwikomejeho, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, mbigusabye, amina.